ubu wasanga wumva unaniwe, ukumva umubiri nta mbaraga ufite, ukumva uribwa, abana bakarwaragurika utazi icyo barwaye, utazi impamvu barwara. Nyamara bumwe mu buryo bwiza bwo kwita ku buzima ari uguhitamo ibiribwa byafasha umubiri gukora neza, ibiribwa biboneye mu rugo, ibiribwa abana bisangamo, ibiribwa mwese mushobora kurya kandi biboneka hafi yanyu, bishobora gutuma umubiri ugira ubudahangarwa bukora neza, ugira abasirikare b'umubiri bafite imbaraga, kandi wirengagiza ukarya ibidafite intungamubiri, ibidashobora gutera ubudahangarwa umubiri, kandi hari ibyegereye aho ngaho iwawe uhora ukoresha buri munsi ariko utazi n'uko ubikoresha, utazi n'uko biribwa, byagufasha umunsi ku wundi. Kurikira iyi video rero tugiye kureba hamwe ibiribwa 7 bishobora gufasha umubiri kubona intungamubiri ukabona ubudahangarwa bukora neza. Reba rero kugera ku musozo, kuko icya 7 ari nacyo cya nyuma. Abantu benshi mu ngo ntibakimenya neza, abantu benshi mu ngo nyinshi ntibagiha agaciro. Ikintu cya mbere rero abantu benshi birengagiza kandi ugasanga bagiharira, hari ingo zimwe na zimwe zivuga ati ni icy'abana ntabwo ari ibyacu, ugasanga hari ababyihunza, nyamara ntawe utagikeneye mu mubiri we. Icyo nta kindi rero ni imbuto zirimo vitamine C. Izo mbuto rero nta zindi, ni imbuto ziboneka mu buzima busanzwe uhora ubona buri munsi ariko wirengagiza. Harimo amacunga nta hantu ataba, amacunga cyangwa se orange cyangwa se orange bitewe n'ururimi ukoresha, ari mu bintu bituma vitamine C iboneka mu mubiri. Hari kandi indimu nta hantu zitaba, indimu ziri ahantu henshi, abantu basuzugura indimu, ariko indimu igira ikintu cya vitamine C gituma umubiri ukora neza kandi kigatuma umubiri ugira ubudahangarwa. Hari kandi mandarine cyangwa se mandarine, bitewe n'uko ubivuga, nayo iri mu rubuto rwongera vitamine C mu mubiri. Rero amacunga, indimu na mandarine ndetse n'amatunda ni isoko nziza ya vitamine C. Iyi vitamine nabibutsa ko ifasha umubiri gukora neza ndetse no gushyigikira ubudahangarwa bw'umubiri. Gerageza rero kurya imbuto zitandukanye buri munsi, ureke kuziharira uvuge ngo ni iz'umugore n'abana, ni iz'umurwayi, ni iz'iki. Nawe urarwaye, nawe ugenda gutyo uri kuvuga ngo ni iz'umurwayi, wowe se niki kitwereka ko utarwaye? Rero gerageza kuri iyi saha urubuto nturusuzugure, ibi tukubwiye ubikurikize. Hari icya 2 rero, ni imboga z'icyatsi. Hari abantu basuzugura imboga rwatsi, ariko nabonye abenshi bazibara ngo ni za rubanda rugufi. Ahenshi mu cyaro bazi ko ari za rubanda rugufi. Akenshi igihe hano nababwira ko uzarebe cyane abana bo mu byara kenshi ntibakunze kurwaragurika, kuko barya imboga z'icyatsi cyane, barya dodo, barya ipinari n'izindi mboga rwatsi ziba mu byaro. Ariko ugasanga abana bo mu mijyi bararwaragurika, bagira bate nuko nta mboga barya. Imboga baziharira, imboga z'ibyatsi bazibara nk'ibiryo by'abaciriritse, nyamara ntabwo uzi neza ko imboga z'icyatsi ari imboga zifasha gushyigikira umubiri, ubudahangarwa bw'umubiri, zifasha umubiri gushyigikira ubudahangarwa. Rero hano gerageza dodo, epinari n'izindi mboga z'icyatsi, kuko zibamo vitamine n'imyunyungugu bifasha umubiri. Zikungahaye kandi kuri fibre cyangwa se fiber sinzi ukuntu bayita, ni fiber cyangwa mu cyongereza bari fibre ifasha ubuzima bw'igifu. Nabwo rero bukaba bugira uruhare mu budahangarwa cyangwa se mu mikorere y'ubudahangarwa bw'umubiri. Gerageza rero kurya imboga nyinshi ku biryo uriye buri munsi, ntubureho imboga uko zaba zimeze kose z'icyatsi. Ku mwanya wa 3 turahasanga tungurusumu. Tungurusumu nta muntu utayizi, nta n'igihugu ntekereza kitabamo tungurusumu. Ariko tungurusumu abantu benshi bitewe n'ubukana igira n'uburyo ikarishye, abantu benshi ntibayiha agaciro. Nyamara tungurusumu ikoreshwa mu guteka, kandi irimo ibinyabutabire bigezweho bifasha umubiri.
Si umuti gusa rero kuko ivura indwara, ariko ishobora no kuba igice cy'indyo yuzuye kandi ikomeye. Rero tungurusumu mu biryo wakariye buri munsi ntiwakabuzemo tungurusumu, kandi tuzagaruka muri video ikurikira tubereka uburyo ki tungurusumu ikoreshwa. Harimo abayiteka nabi, bayikoresha uko itagombye gukoreshwa, kandi tungurusumu yakagombye gukoreshwa mu buryo buboneye kugira ngo igirire umubiri akamaro. Rero tuzagaruka muri video itaha tubereka uburyo ki bimwe mu biribwa bitekwa nabi kandi byakagombye gukoreshwa neza. Hari n'ibyo duteka tutagombye guteka tukabirya ari bibisi, akaba ariho bifitiye umubiri intungamubiri. Ku mwanya wa kane rero hari yawurute cyangwa se yogurt. Yawurute rero ikaba irimo icyo bita probiotics cyangwa se probiotique, akaba ari udukoko twiza dufasha ubuzima bw'igifu. Igifu gifite ubuzima bwiza gishobora gufasha umubiri gukora neza. Igifu kimeze neza, igifu nicyo kintu gifasha umubiri mu mpande zose, kuko ibintu byose dufashe bijya mu gifu. Rero igifu kimeze neza gifasha umubiri gukora neza. Hitamo rero yawurute idafite isukari nyinshi, igihe bishoboka aba ariyo ukoresha. Yawurute ntiyumve ko ari iz'abana, ko ari buri wese. Ibiryo byose twese turabikeneye kuko umubiri ni umwe. Nta biryo bigomba kuba iby'abana, ibiryo bigomba kuba iby'abarwayi, nta biryo bigomba kuba iby'abatoya. No, nawe urabikeneye, umubiri wawe ukeneye ibingibi kugira ngo ejo hazaza habe heza hazira indwara. Ku mwanya wa gatanu kandi nakubwira ko warya ifi, wakoresha ifi ndetse n'ibinyampeke. Ifi cyane cyane irimo omega 3 ndetse ibinyampeke nk'ibishyimbo, amashaza, ni ibinyampeke bifasha kandi byuzuye, bitanga intungamubiri zifasha umubiri gukora neza. Rero ibinyampeke n'ifi ni isoko nziza ya proteine ikenewe mu kubaka no gusana uturemangingo. Aha kandi nakubwira ko ugomba gufata imbuto zumye cyangwa se utu tubuto barya. Urugero nakubwira nk'ubunyobwa, sesame ndetse n'imbuto z'ibihaza. Bikungahaye cyane muri vitamine E n'andi mavuta meza afasha umubiri. Bifasha umubiri rero kubona intungamubiri z'ingenzi, akaba ariyo mpamvu twakubwira ko birakwiye ko wabifata, warya ubunyobwa, ukarya sesame, ukarya n'imbuto z'ibihaza izo bita inzuzi. Ibyo rero bikaba bigufasha kubona vitamine E ndetse n'andi mavuta meza, bifasha umubiri kubona intungamubiri z'ingenzi, ariko birakwiye kubirya mu rugero. Ikintu cya karindwi rero nakubwira nuko twanakigarutse mu mavideo yagiye atambuka, ni ukunywa amazi ahagije. Nubwo amazi atari ibiryo, ariko ni ikintu cy'ingenzi. Amazi ni ingenzi cyane ku mubiri. L'eau est la vie. Bakubwira ko umubiri wacu ugizwe n'amazi 30%, ugizwe n'amazi kugera ku kigero cya 30% bigize umubiri, mu bigize umubiri. Rero amazi nayo ari mu bintu ukwiye gufata ku buryo buhagije, kuko kunywa amazi ahagije bifasha umubiri gukora neza ndetse no gukomeza ibikorwa byawo bya buri munsi. Kuba umubiri wawe buri munsi wawe ukora neza, ugira moteri, ugira moteri, kandi moteri ni uko ibona amazi, nuko ubona amazi. Rero kuba unywa amazi bituma umubiri wawe ukora neza, umunsi ukirirwa umeze neza. Rero kwibuka kunywa amazi buri munsi ni imwe mu ngeso, nazita ingeso, ariko ni imwe mu kintu cyiza cyo kwita ku buzima bwawe. Inywa amazi ahagije rero, amazi agenwe kunyobwa buri munsi. Ku musozo rero nakwibutsa ko nta kiribwa na kimwe cyonyine gishobora gutuma utarwara, ariko kurya indyo yuzuye, gusinzira bihagije no gukora imyitozo ngororamubiri no kwita ku isuku ni bimwe mu bituma cyangwa se bifasha ubudahangarwa bw'umubiri gukora neza. Nkaba mboneye rero kukubaza, ese ni iki muri ibi biribwa urya kenshi? Cyangwa se ni ikihe ugiye kongeramo mu ndyo yawe yuzuye buri munsi? Tubwire muri comment rero kimwe muri ibi biribwa usanzwe urya buri munsi, cyangwa icyo ugiye kongera mu byo waryaga. Niba iyi video yakugiriye akamaro, kanda like, ndetse nawe uje bwa mbere ukore subscribe, kandi ube wayisangiza inshuti n'umuryango wawe kuko ishobora kubagirira akamaro. Murakoze rero, mwari kumwe na Bruno Yves, tuzongere duhure mu yindi video y'ubutaha.